naje kureba Paul Kagame mu rukundo rwa Yesu na Mariya. Yankirije imipanga, ankiza mu rukundo rw'Imana, n'ubu ndacyamwubaha. Paul Kagame aragahoranya Imana imbere y'Imana ishobora byose n'ukuri. Paul Kagame yaduhaye amatungo. Paul Kagame yaduhaye kwambara inkweto tutarambara inkweto. Yadukuye mu buhake. Uranyumva ariko? Yadukuye mu buhake. Adushyira mu rukundo rw'Imana. Atwereka ko Imana ibaho. Ubundi nzamukunda kugeza gupfa. N'ubu nga nyifashe hasi. Dore nguyu. Nguyu